inzoro mana urazisiba twari turwayiyo uradusura twagiye tubona ubwiza bwawe uko bwije n'uko bukeye haleluya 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 umva ibyuma biraberetse iyo mfashijwe ubundi njyewe nkunda kuvuga imana neza kuko nzahana imana yankuye haleluya nzi imirimo myiza y'imana yakoze ku buzima bwanjye iri kote nambaye ntabwo ari ryo nambaraga nambaraga inkweto zihengamye nagendaga nta mwenda ngira wo guhindura nahuye n'ubuzima bubi ubukode buraburana muri uyu mujyi ndakubitikanya gushaka uyenda ibiranga njya bufunda ibiranga shaka imibereho ndayibura haleluya ariko mpuye na Yesu amba ku mafaranga haleluya mwa bantu b'imana mwe ibi bintu mubikomere mu Yesu agira amafaranga haleluya irembo ryera TV irembo ryera TV Mohimbaze zena rye
kubw'imirimo myiza yadukore jewe narimbabaye duse demerewe Uwiteka aramumuriza nimushimo Uwiteka muhimbaze izina rye kubw'imirimo myiza yadukoreye jewe narimbabaye mfite intimba ku mutima Yesu wenyine niwe wansanze aramumuriza Amen. Nimushimo Uwiteka. Aha. Muhimbaze izina rye. Kubw'imirimo myiza yadukoreye. Jewe narimbabaye. Ndushye kandi ndemerewe Uwiteka aramumuriza. Tuzamuye amaboko yacu. Hallelujah. Amen. Twongereza icyubahiro. Tugiye kuririmba indirimbo ivuga ngo Nehemia ubwo yarageze mu gihe cyo kubaka giye gusana Yerusalemu. Yahuye n'ibicantege ahura n'abantu bamubwira amagambo menshi. Ariko Nehemia arakomeza. Akomeza kureba imbere. Hallelujah. Amen. Atumbira icyo yizeye aza kubona igisubizo. Gace kanyuma kayo karavuga ngo hari byo Satani yasenye. Imana bari byubaka. Hallelujah. Amen. Ibyo Satani yasenye kuri uyu munsi Imana ibyubuke mu izina rya Yesu. Amen. Imana ishimwe.
Sanita, Senyutse, Mwami. Itunganira Senye mu mitima yacu.
wowe sanita senyutse mwami ukakomeje kudutobera umurimo ni wowe mana ni wowe sanita senyutse mwami oh harito yasenye ni wowe usanita senyutse mwami oh ni wowe usanita senyutse ni wowe usanita senyutse mwami ukabyubaka bikubatika Imana ishimwe cyane Amen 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 Amen. Amen. Thank you.
zayo zihora witeka Hallelujah. Hallelujah.
namwe uyu munsi mana zibagereho namwe uyu munsi mana zibagereho Amen. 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 Yes. Ngaho mama supate
muri heri niyo mpamvu ndora hati ni mu mwanya pe duhagarare kigabo turumva ibindi yo gutabaza dare bibirenge byuzanye urutiza hano dare bibirenge byuzanye urutiza murira ndamureba aho amaso fate igisubizo cyawe mama susingire abacuranzi bawe baretse haleluya amen nta kintu kigaragaza umuntu wageze mu nzu y'Imana icyambere nuko aneze icyakabiri agabona ibinategeza abonesha amaso iyo uri mu nzu y'Imana uri ahandi hantu kuko uri mu buturo bw'Imana haleluya amen njye kuririmba akantu kavuga ngombe merende umbe merende icya bikora nimba uzi ko nta mirindi uri kumva ku buzima bwawe nimba wumva nta gacu uri kumva wicari ariko niwe akantu uri kumva imirindi y'Uwiteka udufashe haleluya amen umbe merende we umbe merende ndareba umbe merende we umbe merende we umbe merende kuba mama umbe merende kuba kogana basore umbe merende we twese umbe merende we Niyo mami manu shakutawara.
dutewe isoni ni dutewe isoni ni dutewe isoni no kwitwisha Korakoraga kera nani umunsi nikugikora uko wajana nagana Israheli mama ukabajeni bere wakugana kanabo ukugana kanabo ukajendana nabo ugakora ibikomere hagati muri bo nani umunsi umunsi uracyako Nano yomo usi usi kujikora kwa jana naga na misirai mana ukawa jeni bere wabuga naga ukajenda na nabo ukakori nikomele hagati muribo Nano yomo usi rachako Tell us, Sonny, ni jewe nkunda kuvuga imana neza kuko nzahana imana yankuye amen
Haleluya. Zimirimo myiza y'Imana yakoze ku buzima bwanjye. Iri kote nambaye ntaga ariryo nambaraga. Nambaraga inkweto zihengamye. Nagendaga nta mwenda ngiye guhindura. Nahuye n'ubuzima bubi. Ubukode buraburana muri uyu mugi. Ndakubitikanya gushaka uyenda ibiranga. Njya bufunda ibiranga. Shaka imibereho ndayibura. Haleluya. Ariko muhe na Yesu. Amba ku mafaranga. Haleluya. Mwa bantu b'Imana mwe ibintu mu bikomere mu Yesu agira amafaranga. Haleluya. Amen. Ndutewezo ni no kuvuga ibyawe ni wa mamare. Ndutewezo ni no kuvuga ibyawe ni wa mamare. Ndutewezo ni no kuvuga imirimo yawe ni wa mamare. Ndutewezo ni no kuvuga ibyawe ni wa mamare. Ndutewezo ni no kuvuga ibyo wakoze muri twe wa mamare. Wa mamare tuzavuga barishimere Yesu cyubahe tuzavuga Imana uko bwije nuko bukire manishi haleluya amen haleluya amen dufite ibihamya by'Imana yakoze iyi ndirimbo ndayikunda iteka iyo nyiririmba nibuka imirimo Imana yakoze amen 2015 ndashimira imana itari nk'umuntu kandi ndashimira imana yo umubyeyi wacu ntabwo ihemuka nihinduka ni intwari 2015 imana yambwiye ijambo rikomeye irambwira mu cyumweru kimwe hashize icyumweru kimwe abana ndababura mbaburira icyarimwe ariko imana irinda ijambo yavuze ikarisohoza imana ingarurira abana mu gituza nidutewe isoni no kuvuga imirimo y'imana ndashimira imana yabanye natwe imana ishimwe haleluya imana ishimwe imana ishimwe tuje kuririmba indirimbo ya nyuma yindi giye nikigera igiye kindi kizagaruka ndabizi karije bazongera bakadutumira tukagaruka hano tukavuga imana dufite umwanya urambuye ko dufite ibintu byinshi imana yakoze muri twe imana yakoze ibintu byinshi tuje kuririmba indirimbo ivuga ukuntu Yesu yaje kuducungura Yesu yataza kwitanga ntabwo agasura mangafite ntabwo nari kuzabona ngiyewe inuma n'intungura abantu bajyanaga bagiye gutamba ariko Kristo aduhuza n'Imana abigitambo kimwe gusa cy'umugisha haleluya aduhuza n'Imana akoresheje amaraso Yohana,
wese humura witinya Yohana Yohana witinya inareye mu muryango wa Yuda inanesheje himbazwa himbazwa shiva hejuru hakijuru wa Yesu na ndikwi na wakwe mashuru himbazwa shiva hejuru hakijuru wa Yesu na ndikwi Tumushime